Et sachez-vous combien vous êtes arrivé. Et quand le chien, il y a eu un bisou de trois, comme ça, j'ai un mot, il y a eu un temps, il y a eu un temps, il y a eu un temps, il y a comme vous êtes arrivé. C'est un gazouillant qui dit tout en nous. Nous savons encore un azot qui kandi dushima Imana ikomeza kwihanganisha abantu bawe. Korora bagenzi, mushobora kuba mumaze igihe kirekire gukora uyu murimo. Nibuka ko mu mwaka wa 1993 hari abagenda banyaruka aho twari dutuye bakagera ivuma bataha bakazana za kasete za kera murazibuka inanzi mfite nyinshi cyane zishyira mu gakarito karuzuye rwose ariko mperutse kugira amatsiko shyira mu iradiyo nakoreshaga mbere ariko numva bitavuga byose dufite ubuzima ahangaha ku isi. Mwagize byinshi bagerageza ndavuga buri wese urahangaha ariko ikintu cyo kubura abawe amazaganya kirababaza cyane. Nibuka n'umwana muto cyane ariko si cyane afite nk'imyaka ine n'itanu ubonye ibyibuka umwana umurikira yararwaye arapfa ari muto rwose ava ari nijoro. Muri iryo joro baramushyingura ngo bwakeye ntacyo bashaka kubona. Igihe nakinaga n'abandi bana barambwira bati umwana wanjye yapfuye. Bamaze kubibwira nibuka njya mu rugo njyaho kubukana kajyana ntabwo habanje neza ntabwo yari amaze umwanya nkaya tubite muri iki gihe nari yishimye ariko njya kubinda kabakaba rwose ndamubona muze yanze asanga umuntu ari yicaye akureba akamwitegereza abona ko mbabaye cyane arambwira ati tugende tuve hano tugende nta kindi yambwiye ariko makumyabiri n'ane nubwo nari muto cyane ntabwo byamubaye ndetse byamaze n'iminsi ariko byaza kubibwira ahantu ari kugabanya ubukana byari bifite ku mutima wanjye ariko ntabwo yabikoze nimara n'igihe ariko kugira ngo yibagira nari umwana muto. Ese umuntu mukuru nk'uko tungana ubuzana yaba akahe kagira birumvikana yababara cyane ariko mujye mwibuka kigihe tugeze kwiga mu byigisho by'ishuri ryo ku isabato cyabonaga ngo kwakira impinduka byo bivuze neza.
ukagira impinduka ikintu kirabaye akukari ukaba ugomba kucyakira nta kundi biba ni nayo mpamvu hari ijambo kwihangana ihangana nta kundi byagenda ihangana ntabwo ni ijambo ryiza ni ijambo ryiza ryihanganishije iyo dusomye mu gitabo cy'abaheburayo mu gice cya cumi na kimwe abana batangira hari umutwe w'amagambo uvuga ngo wizera icyo ari cyo ibyitegererezo by'abizera nyakuri ibyitegererezo by'abizera nyakuri iyo dusoma amazina dusangamo abereye dusangamo baburahamu dusanga banowa dusanga ba sara abo bantu bose bagakora urutonde hanyuma iyo bajya gusoza ibyo bice bavuga ibisa naho ari ibyavuga by'abantu bagiye bazira kwamamaza inkuru nziza bavuga ijambo ry'imana ni urutonde rurerure ariko ndagira ngo igihe dusoma iki gice tujye twinjira twibaze kuko hari amagambo aheruka icyo gice meza cyane agaragaza uko abo bantu byabagendekeye n'ingororano bazaba ariko hari ijambo rishimishije ko atari kuko duhereye ku murongo wa 32 abayobozi benshi bari kuri murongo wa 32 aravuga ngo mbese mbese kiriki igihe cyane mbuze ibya gideyoni n'ibya baraki n'ibya samusoni samusoni muramwibuka ntegereze samusoni nawe akaba muri uriya mubare samusoni n'ibya yefuta n'ibya dawidi n'ibya samweli n'iby'abahanuzi bahesheje no kwizera gutsinda abandi no gukora ibyo gukiranuka no guhabwa ibyasezeranijwe no kuziba iminwa y'intare no kuzimya umuriro ugurumana cyane no gukira ubuyi bw'inkota no gukurwa mu ntege nke bagahabwa imbaraga nyinshi no kuba intwari mu ntambara no kunesha ingabo z'abanyamahanga abagore bagara aho bapfushije bazutse ibyo ni ibitangaza abandi batikije inkoni ntibemere kurokorwa kugira ngo bahabwe kuzuka kurushaho kuba kwiza abandi bakagendera bakagerageshwa gushinyagurirwa no gukubitwa ibiboko ndetse no kubohwa no gushyirwa mu mazu y'imbohe bicishwaga amabuye bagakerezwa inyerezo bakageragezwa bakicishwa inkota bakazerera bambaye imbuzi intama n'izihene banezwe rwose bakababazwa bakagirirwa nabi yewe n'isi ntiyari ikwiriye ko bayibamo bazeraga mu mashyamba no mu bihanamanga no mu mavumo no mu masenga abantu niba bamerewe nabi cyane abo bose nubwo bamaze guhamwa neza kubwo kwizera kwabo nyamara ntibahabwa ibyasezeranijwe kuko imana yatugambiriye ikirushaho kuba cyiza kugira ngo abo badatungamo rwose tutari kumwe ariya magambo amera meza nanjye akanyuzuye bariya bakoze kuri kandi mu by'ukuri barabanyamwenge nabo iyo wize amateka yabo usanga barabanyamwenge rwose
Satani ateza indwara ikomeye cyane
yagomba gutuma rwose yihakana imana niko indwara ituma umugore avuga ngo mbese n'ubu uracyakomeje gukiranuka kwawe ihakana imana wifi uburize gusigariye kutugora gusa ubundi wakwihakana imana yawe ukipfi iyaba umuntu yagiraga ingorane abandi ntibamusonge bamubwira n'amagambo adakwiye uri hariya ku gitanda urarwaye umeze nabi satani akohereza intumwa nanone zikubwira amagambo arushaho kugushengura n'abantu bari bakwiriye kukugirira umumaro akaba ariho baguca intege ngo wigire uteze nabinginze muri ibihe turimo nk'ibingibi buri wese akwiye kurinda akanwa ke ntavuga amagambo asesereza abandi ntavuga amagambo abababaza kuko ibababaza birahari ahubwo ijambo ryacu ribe ryo guhumuriza guhumuriza abantu kubafasha uko ushoboye nicyo cy'ingenzi nk'uko twabibonye uyu yobu inshuti ze navuga ko ari inshuti ze magara zagiye ziramusura ariko akomeje kuremba akomeje kurwara muzi amagambo bamubwiye yobu igice cya 22 yobu 22 umurongo wa 5 muhagere murumirwa yobu 22 umurongo wa 5 uriya ni uwitwa Elifazi wamubwiraga ati ibibi byawe si byinshi ibibi byawe si byinshi ndetse ibicumuro byawe ntibigira urugero kuko wajyanye ingwate zabo mu bindi mwe ku busa hari uwamushinja ibyaha kandi uwambaye ubusa wamwimye umwambaro kandi mu magambo abanza dusanga ko rwose mu mibereho ya Yobu yafashaga abantu nk'abo ngabo rwose yivuye inyuma ariko rero ibintu Elifazi atangiye kumubwira n'ubundi abantu bamaze kugira ingorane bagize ibibazo abavuga se babura ibyo bababwira n'ubundi Imana yarabatanze Imana yarabatanze irabaguha ngo bageze uko ushaka ntiwahaye indushyi amazi yo kunywa kandi umushonji wamwimye ibyo kurya ariko ukomeye we yagiraga igihugu kandi ubahwaga ni we wakibagamo abapfakazi wabagenzaga ubusa n'amaboko y'imfubyi akavunagurwa nicyo gituma imitego ikugose n'ibiteye ubwoba bigutunguye biguhagaritse umutima n'umwijima nawo urakugose ukubuza kubona kandi amazi menshi akurenzeho kubera iki kubera ibyaha byawe murumva aya magambo nk'aya ngaya amagambo mabi
Ako somo ni giti kibi waji somaho imbuto nziza ibishoboka. Dutekereza cyane abazize jenoside yakorewe abatutsi abo baragiye twebwe ubu ngubu bimeze bite kuri twebwe dutanga uruhe rugero tubana dute uzi ko muri ibi byose byose yobu ntabwo yacitse intege yobu ntabwo yacitse intege yarakomeye ku kwizera kwe kugeza ubwo yabonaga rwose ari hafi gupfa hari ubuhamya yatanze kandi anabwira ba bandi ba nkuko tubivuga bamujomba Yobu 19 umurongo wa mbere aravuga ati muzahereza he mubabaza umutima wanjye muzahereza he mubabaza umutima wanjye mukangunaguza amagambo yanyu mukangunaguza amagambo yanyu muzahereza he ubu ni ubwa cumi munshinyagurira ubu ni ubwa cumi munshinyagurira ntabwo mukorwa n'isoni zo kungirira nabi ku murongo wa 23 hari amagambo afite umutwe uvuga ngo Yobu ahamya ko afite umucunguzi uzamukiza aravuga ngo iyaba amagambo yanjye yari yanditswe iyaba yari yanditswe mu gitabo akandikishwa ikaramu y'icyuma n'icyuma kisasu agakebwa ku rutare ngo ahoreho iteka ariko jye ubwanjye nzi yuko umucunguzi wanjye ariho kandi ko amaherezo azahagarara mu isi harya iki ni ikihe gihe ni iyihe myaka yigiye ya kera cyane kandi uruhu rwanjye nirumara kubora nzareba Imana mfite umubiri nzayireba ubwanjye amaso yanjye azayitegereza saa yundi nuko umutima wanjye umarwa n'urukumbuzi se yari afite ibyiringiro byinshi mureke mbabwire nta hantu umuntu yagera imana itamuvana ntaho kubo twahoze tuvuga bajyanye n'imyizerere y'abantu reka turebe Samusoni muzi uburyo yabayeho n'icyo imana yamuteganyirizaga kurokora ubwoko bwayo ageze aho ajya mu bindi ariko mu mahenuka ye bamaze kumunogora mu amaso ayo usigaye bazana urusyo ngo ajye asya ingano z'abafilisitiya atabona baramumoye w'umusatsi ariko byamubereye igihe gikomeye cyane cyo kwitekerezaho mana narakugomeye rwose maze igihe yumvise amaze gushyikirana n'imana ye abona yabasha gusaba icyo ashaka kandi akagihabwa abwira abasore b'abafilisiti ati niko ye mwambabariye nkegamira inkingi yo muri uru rusengero mumbabari negamire rwose dore ndananiwe
ariko amaze gushyikirana n'Imana ye avuga ati ninyisaba ikindi cyageze ite irakimba aba banyamahanga batwishima hejuru Mana koko urabyemeye wambabaye mbabarira mbabarira ume kuri za mbaraga nibura aho kimwe cya kabiri maze yumvise amaze gushyikirana n'Imana ye neza neza ati rwose nimuyinyize hariya ku nkingi maze uko tubyumva yari tugatuze maze inkingi arazisunika zicikamo kabiri rwa rusengero rurariduka kandi abafilisitiya bapfuye icyo gihe ni benshi kurusha bapfuye agihumeka apfana nabo ariko avuga ati Mana urakoze kumva isengesho ryanjye kandi kuba icyo ngicyo cyarabaye rwose yarababariwe none n'ubu ngubu ibyo turabisoma kandi bikadutangaza ese mu bazajya mu bwami bw'Imana ntarimo arimo n'ubwo byabaye bityo natwe niyo twajya kure kungana iki nta Imana itadusanga kandi ducumura mu buryo bwinshi nta nubwo ari rya jenoside ryonyine ni byinshi ni byinshi ahubwo mureke mbabwire ibyo tubona bikorwa ni bike cyane ku bitekerezwa mu mitima yacu noneho murebe Yesu we ureba mu mitima akayigenzura akamenya ibirimo uriya azi byinshi kuri twebwe azi byinshi kuri twe kandi mu by'ukuri atwifuriza ko twakwihana ngo tumugarukire kuko hari ubwo twagwa mu ikosa ryo guheranwa n'agahinda tugatekereza byinshi bigatuma n'icyo twari dukwiye gukora tutagikora bikatubera icyaha kuko ijambo ry'Imana rivuga ko uzi gukora neza ntabikore bimubera iki icyaha icyo wakwitwaza icyo ari cyo cyose kurara abagenzi bizera abagenzi banjye dutekereze neza niba icyo dukwiye gukora tugikora nicyo Imana idushaka naho ese umunyabyaha gukora ibyaha n'ibisa n'ubundi yitwa umunyabyaha twitwa abanyabyaha niba twitwa abanyabyaha rero ibyo dukora ntabwo bitangaje ahubwo ikiri uko twaheranwa nabyo ntitugarukire Imana yacu kuko buri wese ahangaha atekereje inzira yagiye anyuramo mu bihe byashize wasanga hari aho wagoretse kandi ubu ngubu ukaba ufite amahirwe yo kuba wakosora amakosa wakoze cyangwa se nakoze byageze igihe yo bavuga ati muri Yobu 27:6 avuga ngo gukiranuka kwanjye ndagukomeje gukiranuka kwanjye ndagukomeje ntabwo nzakurekura ntabwo umutima wanjye uzagira icyo ushinja nyiriho nyiriho gihumeka ese usu umugambi mwiza ko atagira ikintu yishinja akiriho nubwo ariko azavuga ati ariko warenganije abapfakazi abakene ntabwo wabakoreye ibyo wagombye kubakorera ariko we anejejwe n'uko umutima we nta kintu umushinja ese umuntu yari asanzwe ntabwo yari asanzwe yari umukiranutsi koko kandi natwe niyo nzira dukwiye gukurikira kandi umuntu w'umukiranutsi nubwo yababara nubwo yamererwa nabi amaherezo agubwa neza kandi ntacyatugwa neza kurusha kuba twanditswe mu gitabo cy'ubugingo hari igice kijya kinezeza hari igihe Yobu yagezemo none asigara ashaka kuburana n'Imana Mana igihe cyose maze meze nte ni ukubera iki unzize iki njyewe nisuzumye ko mbona ntunganye ngutunganiye rwose ni kuki ugenza utya aburana nayo maze Imana nayo imubwira ibitangaza by'ibyo yakoze ese igihe naremaga ibi n'ibi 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 wari uri hehe wowe uramburanye ikiremwa
ukamuranye igihe naremaga izi nyamaswa n'imicyane nk'inzovu n'ibindi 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 igihe amazi nayakusanyaga nkayarunda ahantu hamwe wari uri hehe wowe urahangara ukamuranye maze yobu nabaza gutekereza avuga ati rero natandukiriye rwose natani nataniye menya ibyo ndimo bidakwiriye maze ku gice cya 42 cya Yobu yavuze amagambo asa naho yihora kumana rwose ayisaba imbabazi 42 umurongo wa kabiri aravuga ngo nzi yuko ushobora byose noneho imaze kumubwira ibyo byose nzi yuko ushobora byose kandi ntakibasha kurogoya imigambi yawe arakomeza hepfo ati nicyo cyatumye mvuga icyo ntazi n'ibintu byandenze bitangaje mbivuga ntabizi noneho uma ndakwinginze ngiye kuvuga ngiye kukubaza maze nawe usubize ibyawe je amatwi ariko noneho amaso yanjye arageze ate arakureba none ibyo umbwiye rwose nabyumvise nasanze ntacyo nicyo nibuze rwose nibuze nicyo kinteye kwizinukwa nkaba nihamye nigaragura mu mukungugu no mu ivu sanze ntacyo maze rwose bavandimwe reka natwe ubwo twagize igihe kirekire cyo kuvera imana ese mana ni kuki wemeye ko biba ibyo se ubwo bitabaye ku isi haba iki isi ko ari isi nke isi itugwa nabi kuko ntabwo ari iwacu ntabwo turi iwacu ibintu bikaba abantu barebera ntibagire icyo babikoraho nta n'ubitekerezaho kubera iki kuko nyine ntabwo turi iwacu nyine se watuvugane umuntu uri ku isi isi yamugenza uko ishatse murabona umugambi wa satani abapfa barapfuye abandi bari muri za gereza murabona uburyo satani aba adufitiye umugambi ushyize kera muremure cyane ibi nibiba harakurikiraho ibi nibi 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 ikintu kikaba kikagira ingaruka ku batuye igihugu bose nta n'umwe usigaye ariko imana igira neza nyuma y'uko Yobu amererwa kuri akagubwa nabi umurongo wa 10 w'igice cya 42 haravuga ngo iki Yobu yageze ubwo asabira bariya bishutize bariya ba Elifazi n'abandi arabasabira ku mana mana ubababarire rwose aba ngaba ntabwo bazi ibyo barimo ariko ku 10 ngo Yobu agisabira bagenzi be Uwiteka aherako aramwunamura amukiza ibyago bye amuha ibihwanye n'ibyo yari afite kabiri imukubira kabiri nuko abavandimwe bose bamusangana n'abashiki be bose n'abari baziranye nawe bose basangira nawe mu nzu ye baramuririra kandi baramuhumuriza kubw'ibyago Uwiteka yari yaramuteje byose umuntu wese amushumbusha igice cy'ifeza n'impeta y'izahabu nuko Uwiteka ayira Yobu ubwa nyuma kuruta
ugambere yogirwaho n'ingora yawisunga imana yawe tawundi buhungiro ugufite tawundi buhungiro mbafite atari imana kandi mureke mbabwire badvantise umunsi wa kari tujye tumenya abo turibo yesashije tujye tumenya abo turibo umwana umwe yari umwana w'umukuru w'itorero umukuru w'itorero rwose wari wubashywe kandi wakoraga umurimo neza ariko akagira umwana wamunaniye umwana aza gukorera amafaranga arayabona ndetse menshi agura ibyo abandi bagura imodoka ashaka geto nziza ayibamo avuga ati ngomba kwinezeza nkishimisha nkamererwa neza uko mbishatse uburyo ndabufite arabikora yageraga imuhira akerewe cyane biza kugera ubwo amaze gushayisha rwose bagenzi be bari baza amasaha bakamuhamagara tujye ku kabari akaza maze igihe kimwe uzi yuko abajya mu tubari baranywa bakarya uriya mwana yari yarahawe uburere azi ibyo kurya akwiye kurya n'ibyo adakwiye kurya maze umugoroba umwe bagiye mu kabari bagenzi be bati uyu munsi tugomba kurya akabenzi agace akabenzi nubwo uriya mwana yari yararohamye mu ibyo ngibyo ariko yari atararya inyama z'ingurube maze abamwe bajya kokesha inyama bazana kaplato rwose kanini gatubutse kariho izo nyama z'ingurube azikubise amaso aravuga ati ariko inyama twajyaga turya ntabwo ari izi ngizi ntabwo ari izi ati izi n'inyama z'iki urabaza se urabaza iki izi n'inyama z'akabenzi akabenze se shana agaki ati ni inyama z'ingurube ni inyama z'ingurube ni inyama z'ingurube muzanye wa mwana ibitekerezo bye bijya kure iwacu bafite urugo ruhagije narahavuye njya muri geto simaheruka narashayishije ninejeje uko nshobora kose kandi amafaranga ndayafite ariko jyewe kanaka tumwite mariko jyewe mariko bigeze ubwo ngiye kurya inyama z'ingurube ubu nshore akaboko nkore mu nyama z'ingurube nshyire mu kanwa kanjye aravuga ati ntabwo mbikora ati iki ni ikimenyetso cy'uko nashayishije bihagije kuki batazizanye imbere asezera kuri bagenzi bati mbaye ngiye nangahe twishyura abasinya amafaranga ntabwo uwo munsi yaraye muri geto yagiye kurara iwabo bagiye kubabona
ari wakinguza arinjira maze kunjira byari bigeze nka samoya ni iho wari umwanya biga ingingo y'ibyigisho by'ishuri ryo ku isabato asanga bari kwiga aricara yigana nabo barasenga bategereza kwaza kugenda nyina amubugisha ese bite ati kuko mbona mutanga burira bimeze bite mu ibyo kurya asangira n'abandi hanyuma ati kandi narara ati none se ubundi ku icyumba cyawe gihari kirahe bibozi icyumba cyawe baramusasira araryama nk'ejo mu gitondo bwake ari kuwa nyuma ntanyu yigeze ajya bigeze nimugoroba arabwa ati nijye ubatwara kujya gutangira isabato nijye rwose ubatwara rero birinda kugira icyo bavugana gitoya ariko barumirwa barumirwa bati none bibaye ni ibiki bajya gutangira isabato iyo bari abizera bagenzi bacu iyo bazi ko hari ibyo bagiyemo ukabugaruka batangira kukuryanira n'inzara ntibibaho no kuvuga amagambo menshi maze akajya yumva hari abavuga amagambo ariko bati aba ngaba ntabwo bazi ibyabaye arabareka maze bigeze ku isabato nabwo yagiye kuruhuka maze aravuga ati ndashaka gutanga ubuhamya avuga ibyabayemo byose kandi aravuga ati yewe na geto amafaranga yari asigayemo bazirire rwose ntabwo nsubirayo ndagarutse mu nkomeza imirimo y'itorero kandi babyeyi banjye namwe bizera bagenzi banjye mbasabye imbabazi musabire uwiteka nkomeze kandi nkomerere mu buntu bwe aragaruka abantu baraseka barishima baranezerwa hajya ubwo yagaruwe n'iki yagaruwe n'uko amaze kubona zirya nyama z'ingurube ziri iruhande rwe njyewe ngiye gufata inyama z'ingurube nzirye n'amagambo papa yanyigishije na mama ndetse n'itorero aravuga ati no ntabwo bishoboka agaruka atyo kandi na n'ubu ngubu ni umukuru w'itorero none mureke mbabaze bizera bagenzi banjye harya nimutekereze harya iyo abantu babi bacura imigambi mibi nawe ukayijyamo wibuka kuri iki harya iby'itorero umuntu arabyibagirwa pe ntabyiteho akavuga ati ahubwo icyo tugamije ni iki ngiki umuntu akibagirwa pe ukabona ko uri gukora ibintu bitunganye reka mbasabe tujye tuzirikana aya magambo urwa mbere rwa petitiyo cya kabiri umurongo wa cyenda amagambo ahari ni amagambo nkunda aravuga ngo ariko mwebweho ariko mwebweho mu rugo ko bwagenje gute bwatoranyijwe abatambyi b'ubwami ishyanga ryera n'abantu imana yaronse imana yaraturonse iyo bitaba ibyo ngibyo sinzi iyo twari kuba turi mu isaha kugira ngo mwamamaze ishimwe ryagenje ite ryabahamagaye ikabakura mu mwijima ikabageza mu mucyo wayo witangaza kera ntimwari ubwoko ariko none muri iki muri ubwoko bw'imana kera ntimuri akababarirwa ariko none mwageje mute aba bantu barifata uko babonye dukwiye kwifata uko tubonye ntabwo ari byo mujye mwibwira igitekerezo kiriya musore yaravuze ati ubwo bigeze ahangaha ni nko kuri feruje ahangaha ntabwo naharenga nubwo nakoze ibara ahangaha ntabwo naharenga
aragaruka ukani ndi gusoza uko ari ndi gahunda afite bituma yifuje kurambanya ariko tuzirikane n'aya magambo abayobora igice cya cumi umurongo wa 35 aravuga ngo iki nuko rero nimute ubushizi bw'ubwoba bwanyu bufite ingororano ikomeye kuko mukwiriye kwihangana kugira ngo nimumara gukora iby'Imana ishaka muzahabwe ibyasezeranijwe tugarutse ku byasezeranijwe bizahabwa abakora iby'Imana igenza ite iby'Imana ishaka haracyasigaye igihe kigufi cyane kandi uzaza ntazagenza gute ntazatinda ariko umukiranutsi wanjye abeshwaho no kwizera nyamara nasubira inyuma umutima wanjye ntuzamwishimira ariko twebweho amen ariko twebweho ntidufite gusubira inyuma ngo turimbuke ahubwo dufite kwizera kugira ngo tuzakize ubugingo bwacu reka dutekereze neza aho twagize intege nke dusaba Imana itwongere imbaraga kandi na wa musore turebe neza aho tugeze dore satani rega yaradupangiye nitutaba amaso azaturuha rwose nta cyiza twifuriza harya ijambo ry'imana ritwereka neza imirimo ya kamere tudakwiye gukora ari inakurura ibi byose abagaratiya 5:19 hatazagira uvuga ngo ntiyayimenye dore imirimo ya kamere iragaragara ni gusambana no gukora ibiteye isoni n'iby'isoni nke no gusenga ibishushanyo no kuroga no kwangana no gutongana n'ishyari n'umujinya n'amahane no kwitandukanya no kwirema ibice no kugomanwa no gutsinda n'ibiganiro bibi n'ibindi bisa bityo nababwira hakiri kare nk'uko nababwiye kera yuko abakora ibisa bityo batazaragwa ubwami bw'Imana njye ndibwira ko turi aha ngaha kuko dushaka kuzajya mu bwami bw'Imana si byo ijambo ry'Imana rero riratwereka ibyo tudakwiye gukora noneho rero dore ibyo mbifuriza ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo ese abantu bagize urukundo hari icyo byabatwara ni urukundo n'ibyishimo n'amahoro no kwihangana no kugira neza n'ingeso nziza no gukiranuka no kugwa neza no kwirinda ibimeze bityo nta mategeko abihana reka dushakishe ibingibi nibyo byiza Uwiteka abahire akomeze kubagirira neza kandi mukomeze kwihangana mu izina rya Yesu.